Bamwe mu baturage bo mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Manyagiro barataka ikibazo cy'ubujura bw'amatungo, by'umwihariko bwiganjemo inka. Aba baturage bakomeza batakambira ubuyobozi, bavuga yuko mu myaka myinshi ishize hagiye harangwa ubujura butandukanye bw'inka, aho abaturage benshi boroye inka za Girinka Abanyarwanda bagiye babura inka, cyane cyane biturutse ku kuba ubujura bwifashisha amarozi, aho baza mu rugo rw'umuntu runaka hanyuma bakamusinziriza bakoresheje ibirozi byabo, hanyuma inka bakayitwara, yabyuka agasanga ikiraro kiramuhamagara. Abaturage bakomeza bavuga yuko n'irondo ry'umwuga cyangwa se abacunga umutekano w'umwuga nta kintu na kimwe bigeze babikoraho, cyane yuko rwose abakora irondo ry'umwuga bo muri aka gace bakemangwa ku mikorere yabo. Bamwe mu baturage bavuga yuko rwose aba banyerondo bakora bigura intege, by'umwihariko kandi banabihemberwa, kandi bano baturage bivugira ko bacibwa amafaranga y'umutekano buri munsi kandi nta kintu na kimwe cy'igikorwa kigaragara bakorerwa, by'umwihariko mu mutekano wabo. Bikaba biri mu mpamvu zatumye nyine zino nka zibura mu bihe bitandukanye, kuko bamwe mu baturage bakomeje baganira na TV na Radio One bakomeje bavuga yuko nyine bafite icyo kibazo kandi batanga amafaranga y'umutekano. Aba baturage kandi mu kiganiro bagiranye n'ikinyamakuru TV na Radio One bakomeje bavuga yuko babimenyesheje ubuyobozi bw'akarere ariko ntibwagira icyo bubikoraho, ndetse bazamuka mu zindi nzego zitandukanye z'igihugu, ariko iki kibazo ntikigeze gihabwa agaciro. Niyo mpamvu rero aba baturage bakomeza bavuga yuko babangamirwa cyane n'ubujura, cyane yuko kwibwa inka ifite agaciro karenga 600,000 by'amafaranga y'u Rwanda ari igikorwa gikorerwa umuturage utishoboye, kikaba ari igikorwa gihambaye cyane. Iki gihombo ntabwo gikunze kwakirwa, ni hahandi uzumva ngo umuntu bamwibye inka ariyahura kubera ko wenda ariyo yacungiragaho. Bano baturage kandi bakomeje basaba leta ko yakaza umutekano ndetse bagashyira imbaraga mu marondo y'umwuga, aho nyine inka zagiye zibura mu bihe bitandukanye, hanyuma ubujura bugakumirwa aho buva bukagera. Ni muri mushyashya kuri iyi chaîne, urasabwa gukanda subscribe cyangwa se s'abonner kugira tujye tubana umunsi ku wundi. Njye nitwa Eliza Taifa, iyi yo ni Taifa Rwanda. Ciao ciao, Imana ibarinde.